ubwo se ni nkaheze ushedi nyowe Waranyanze ukundana n'imbo? Ninde utari kubona? Nakabifurije amahirwe masa mu rukundo. Gusa ikirereka ngira ikintu kimwe mbabwira. Nuko umwe muri mwebwe yabwira umuryango kumutegurira sereke. Kandi mumukundana bya nyabyo. Umwe muri mwe yitegure kuzarira. Ariko nanone nabonye ko ahubwo we ntago ufite ibibazo bikomeye nk'ibyanjye narababaye mbabajwe n'uriya mugabo wambwiye ubushize witwa Audace Audace yarampemukiye Audace yamfashe ku ngufu Audace yanteye inda Audace yankuriyemo umwana yankuriyemo inda Audace yarampemukiye niyo mpamvu nanjye kuva namenya ko yagarutse muri iki gihugu mu Rwanda sinzigera na rimwe muhagahinge nzihorera kandi azabona ko ibyo yakoze atari byiza Serena kubona umuryango waguhemukiye washingiye umuryango wamemukiye warese tugafatanya tugahirika ya miryango Tadi, aku kanu ni sawa. Ibu bini ni bisu. Aku go gomba kuli kor. Kandi tu zat sen. Agarabyo utukeje ngo nimba yaraje wa mwarabuye yamutaye ariko nubwo ntarabyuka ngo nambaze ibyonyo nabeza yende muhamagare ko ndamushaka yeze wowe kende yavuze ngo ndi muhamagare yavuze ngo najya kugitsa kiriya gisaza ngo murana nite Ya nawo mbyutse no mukira nanije ah baraga kufuna mara we yagiye kugenda tare no kumusiga burundu ibyo byatumye ngoma mu buri yanda mwirebe Kiki kigisekeje Ragize ngo ramuzumuzanye Aze abone tubigishije kuri umuntu w'umusaza baramubyutsa. Ngiye kuryama mbe ndubutse bagatoye nabyuka. Nze kumbyutsa ko nzi ndabukeneye. Hari ya nzu nayiboneye mu kiriya. Ndagira ngo tugire icyo tuganira. Mama.
Mwani hanga nila kuwela kuhi presentasyo ni kuzea kana hawa hindeho. Nabizu go Patrick na Kevebari kwa muganga. Kwa hawa sanze mbuna vila kuyo me tisevi karu kufiti manga. Go se nguyuno nona mngiza nye Patrick. Ndize na koni muhura mnza nye mwakaza mwe merikwa. Yama senguwe watu kuitira. Nishimiye kubona mwembi bigaruka na politike umukuru wasabye nkobo nta muntu wabatandukanye cyakora we nduhuye na politike kamusaba serivisi ntayikore ntabwo nahita mbona ko ari wowe nyine kuko namaze kubabona gusa hari ikintu ngira ngo mbisabire kandi cyoroheje cyane cyane Patrick na Matthew ndabizi ko ari Patrick akunda Zari ariko akunda Zari Patrick aramutse ashatse Zari ndabizi neza ko Kevin rwose atwigira akandagira no kumuryango hari ninahuye bwa wiza kandi ndabizi neza ko na Kevin aramutse ashatse Zari Ebi sikuna utafanda jiriki. Yose nuwa na musuzae mwere mwere. Mwere kwa alitwezi. Kenyo wa mba sawa ichimichi. Ali wawe Patrick nda kusawa kwa alikazari. Na keve akawe alikazari. So jose haraba koga weza umuti mamushora ushaka mwindi miliyango. Kani mwere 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 mkamba gari alugo usi ya mkoga mkamba usi mbaru kuja mchumbe kambiko kato na mbaru kwa mchumbiko na mbaru kwa mchumbe kato kubiko ndaku mba na mbaru kwa mchumbe ndavizi kiko se birashoboka nanone ko wamureka rwose urabyumva nakomeje guceceka ariko nagiye kumbabwira na Patrick yimba imba uburyo bumwe bwonyine umuryango wacu abona mu mahoro ni ukuyo kuri Patrick yandikira Zari Zari ndamukunda kandi cyane umuntu uwo ari we wese uzi ibyo kwitambika mu rukundo rwa nyina Zari uwo wazamba ni mu bwo bwonyine Ma, umaze kuvugana na udasa kujyanye n'iki arambiye ko amaze kwakira email
meri y'umuntu wo kwita rwa bitoki umutera ubwoba bya bintu byo gutera ubwoba igihe cy'imitungo cyo kwishyura cyangwa se arasubiriye kandi none rero udasarambiye ngo ubwire ubwire kandi ndabigaruka niho baze ku buryo urabona nk'iriya nzu barabakiriwe ari amafaranga agiye kuduha ndetse n'ariya yandi agiye kuza ku buryo twayashyira he twashyira kuri iyo konti ya iriya kariwe ndabigaruka basi twamaze tukareba ahantu biriya bintu zawe biri kwerekera ok kamuhamagare yego kare ni byiza none ko nshaka ngo we n'umugabo wawe muze byihutirwa kuri cya kibazo cya wa muntu dutera ubwoba yego nyine muraza aka kanya se cyane ya bibaye byiza mwaza aka kanya ok merci sana turabategereje iyo yacyangaza